Nyagasani Yezu nabane namwe. Inkuru nziza Yezu Kristu nkuko yanditswe na Luka. Mu mwaka wa 15 w'ingoma ya Tiberi Kayizari, igihe Ponsiyo Pilato watwaraga Yudeya, Herodi nawe atwara Galileya, murumuna we Filipo atwara igihugu cya Itureya n'icya Tirakoniti, na Lizania atwara Abileni, Ana na Kayifa abahereza bitambo bakuru, ijambo ry'Imana ribwirwa Yohani mwene Zakariya ari mu butayu. Aherako agenda akarere kose ka Yorodani yigisha ko abantu bagomba kwisubiraho bakabatizwa kugira ngo bagirirwe imbabazi z'ibyaha byabo, nkuko byanditswe mu gitabo cy'ibyavuzwe na Isayi umuhanuzi, ngo ni ijwi ry'uvugira mu butayu aranguruye ati, nimutegure inzira ya Nyagasani, nimuringanize aho azanyura, imanga yose yuzuzwe, umusozi wose n'akanunga bisizwe, ahantu hagoramye hagororwe, n'inzira z'urubuye zitungana, maze umuntu wese azabona umukiro uturutse ku Mana. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Roho w'Imana ngwino, w'Imana ngwino, ngwino hafi yacu, ubuzima bwacu utubere imbaraga, dutsinde umushukanyi. Roho w'Imana ngwino, w'Imana ngwino, Roho w'Imana ngwino, ngwino tuyobore. Ndumva mwese, hafi ya mwese mwarageze mu mujyi kuri chapelle ya Saint Paul, mu marembo ndumva ari ku rugi hari ikibazo banditseho ati, se utahanye iki? Wowe winjiye muri iyi ngoro, wumvise ijambo ry'Imana, utahanye iki? Icyo ni ikibazo buri wese yagombaga kwibaza, nubwo bitanditse muri kiliziya yose waba ugezemo, se ntahanye iki? Ariko noneho twakongeraho n'ikindi kibazo, se wazanye iki? Wazanye iki muri ingoro y'Imana? Wazanye iki muri iki cyumweru cya kabiri cya Adventi? Wazanye iki? Buri wese yasubiza uko amarangamutima ye amubwira. Wazanye ibyishimo byawe, twabyumvise mu bisabisho no mu za misa twasabye, abashimira Imana imyaka 14 bamaranye mu budahemuka, abana Imana yabahaye, abasabira abarwayi, abasabira ababo babasize mu rugendo. Mwumva ko buri wese afite icyo azirikana ku mutima we, afite ibyishimo bye, buri wese afite amizero ye, afite n'agahinda ke n'akababaro ke. Isomo rya mbere rero, umuhanuzi Baruki arabwira Yerusalemu, arabwira abana ba Isiraheli, ariko ubu nitwe tubwirwa ati, Yerusalemu iyambura ikanzu yawe y'agahinda n'ububabare. Nawe niba hari agahinda ufite, niba hari agahinda cyangwa se ikibazo kikurenze cyakubujije amahoro, Yezu Kristo arakubwira ati, iyambure iyo kanzu y'agahinda, maze wambare ikanzu y'amizero, ikanzu
ikanzu y'ikuzo Yezu Kristu yaduteganyirije muri batisimu twahawe. Yerusalemu yambura ikanzu yawe y'ububabare n'iy'agahinda, ngaho ambara uburanga bw'ikuzo bw'Imana, uzabuhorane itera igishura cy'ubutungane uhawe n'Imana, utamirize mu mutwe ikamba ry'ikuzo ry'uhoraho, kuko Imana ishaka kukugaragariza uburanga bwawe igihugu cyose biri munsi y'ijuru, bityo ikazakwita izina. Imana izakwita izina wowe. Ntabwo tubyemera, ntabwo kenshi na kenshi ntabwo iyo amagambo nk'aya meza umva ari ay'abandi wenda b'intungane cyangwa se b'abatagatifu, se ayo magambo nanjye n'ayanjye, koko Imana iranzi ku buryo yazampa n'irindi izina ry'inshuti. Muzi ko inshuti zitana amazina, abasheri bitana amazina, ntabwo izina rirerire baricamo kabiri cyangwa se akakwita irindi yishakiye. Twese ababyeyi bacu urukundo bari badufitiye turusobanukirwa tutakibafite, amazina baduhaga menshi, buri wese yavuga ayo mama yakwitaga cyangwa se abawe bagukunda. Kumva ko Yezu Kristu nawe agufitiye akazina kawe k'umwihariko, akazina k'urukundo, wumva bikurenze, ukumva bidashoboka, ukumva atari ibyawe. Yerusalemu haguruka ujya hirengereye, werekeza amaso mu burasirazuba, maze witegereze abana bawe. Aho umuhanuzi yavugaga abana ba Isiraheli bari barajyanywe bunyago, baramaze igihe za Babiloni, barababaye, barasuzuguritse, barakubiswe bimeze nabi, barakoze imirimo y'uburetwa. Ati muhumure noneho, kandi bagiye kuza bose. Ano Zaburi twumvise ati bagiye kuza, Imana ubwayo izayobora umuryango wayo mu byishimo, uganishe mu rumuri rw'ikuzo ryayo. Igihe Uhoraho agaruye Isiyoni abari barajyanywe bunyago, twabanje kugira ngo turi mu nzozi, twabanje kugira ngo ni ikinyoma, twabanje kugira ngo ntabwo bishoboka. Ubwo umunwa wacu wuzura ibitwenge n'ururimi rwacu rutera indirimbo y'ibyishimo. Umuntu yakomeza. Ibyo Nyagasani yadukoreye ni ibitangaza, ahasigaye twe ni ugushima. Tugaruke kuri cya kibazo, ati se utahanye iki? Icyo kibazo ni ikibazo muza kwibaza mutashye nyine, ariko ntihagire utibaza icyo kibazo kuko ni ikibazo cy'ingenzi. Ariko none se wazanye iki? Waje ute? Usubiyeyo umerewe ute? Nabyo kwibagirwa ineza Uhoraho atugirira ni bibi. Ibaruwa Pawulo intumwa yandikiye Abanyafilipi, naho harimo amagambo meza, amagambo aduhumuriza, amagambo adukomeza. Bavandimwe, muri iki gihe mbasabira mwese nishimye kubera uruhare mwagize mu kwamamaza inkuru nziza. Ariko hari ahantu hati sinshidikanya rero ko Imana yabatangiyemo uwo murimo mwiza izanawukomeza kugeza ku munsi Yezu Kristu azaziraho. Uwo murimo mwiza Yezu Kristu yagutangijemo ku munsi wa batisimu. Uwo murimo mwiza yagutangijemo igihe wavuguruye amasezerano yawe, wiyegurira Imana. Aya magambo bavuga ati sinshidikanya rero ko Imana yabatangijemo uwo murimo mwiza izanawukomeza kugeza ku munsi Yezu Kristu azaziraho. Kumva ko turi umushinga w'Imana, twe turi umushinga w'Imana. Yezu Kristu yatubibyemo imbuto, iyo mbuto kandi igomba gukura, niwe uyuhira, natwe tukamworohera, tukamwemerera, tukemera kugabanya izo ngeso zituma Yezu Kristu abangamirwa, ubutatu butagatifu bubangamirwa muri twe. Ari nabyo twumvise mu Ivanjiri aho Yohani, umuhamagaro we, Yohani Batista, Luka aravuga ukuntu umuhamagaro watangiye, akavuga bari bakomeye b'icyo gihe,
abari bakomeye b'icyo gihe, abari ku ngoma ba Tiberi Kayizari, igihe Ponsiyo Pilato yatwaraga Yudeya. Ni ukuvuga ko iyo nkuru ariyo, kandi koko n'abahanga ba Bibiliya iyo bashaka gushyiraho itariki y'ubwo butumwa barabishobora, kuko ibi biranditse. Aba batangiye kwandika kuva kera. Igihe Ponsiyo Pilato yatwaraga Yudeya, Herodi nawe atwara Galileya, murumuna we Filipo atwara igihugu cya Itureya n'icya Tirakoniti, na Lizaniya atwara Abileni. Ayo mazina akomeye, ariko mwumva ko igihe Ana na Kayifa barabahereza bitambo, icyo gihe kirazwi, icyo gihe cyaranditswe. Ariko igishimishije kikaba kinababaje nuko abo bantu bari bakomeye icyo gihe bari banditswe, batwaraga ibihugu, bo ubutumwa bwabo ntabwo bugeze buvugwa, ntabwo buzwi, ahubwo uzwi ni uciriritse wari mu butayu, wari wambaye imyenda, muzi ko yambaraga ibihu, atunzwe n'ubuhura n'isanani. Bivuga ko atarafite byinshi byo gufungura, kuko ibyo ntibiboneka buri munsi. Muzi ko isanani ziboneka mu kwa kane aha iwacu, sibyo? Ntabwo isanani ziboneka buri munsi, n'ubuhura ntabwo wabubona buri munsi. Yaratunzwe na bike, ntabwo yari yambaye imyenda myiza nk'iyi twambaye, ariko amahanga yarahuruye, abakomeye barahurura baza kumwumva. Yesu yarabaje ati, se mujya mu butayu mwagiye kureba umuntu wambaye imyenda myiza cyane atoya? Mwagiye kureba se ati yari iki? Noneho bakagira ubwatsi, nituvuga ko yari umuntu usanzwe, abaturage baradutera amabuye. Nituvuga ko ari umuhanuzi, noneho hatosi kuki ibyo yababwiye abasaba kwisubiraho, kuki mutabikoze? Naho rero natwe tubwirwa uyu munsi, ibibazo wazanye nicyo utahanye uri butahane. Yohani Batista aradusaba kwisubiraho, yigishaga abantu kwisubiraho. Turi no muri yubile y'imyaka 40 ya Kibeho, buriya butumwa bwacu bw'Abanyarwanda ariko bw'isi yose. Kwisubiraho, gusenga nta buryarya, no kutihunza umusaraba. Ubutumwa ni ubwacu twe nk'Abanyarwanda, ni umwihariko, ariko nubwo abandi bose. Ariko muri iki gihe cya Advent tugomba kuzirikana kurushaho, twibuka ko tugomba kwisubiraho. Utwo tununga dutuma nyine basobanuraga muri icyo gihe cyari kigereranyo, kuko bagendaga, abaciritse bagendaga ku ndogobe, abandi bakagenda ku mafarasi. Twe twabigeranya n'imikuku, twabigeranya n'amabuye, naho bidatunganye, n'ahatari kaburimbo. Navuga ati izo nzira zose zitameze neza, nje gutegura inzira ya Nyagasani. Ariko izo nzira yavugaga ni inzira mu mitima yacu, ni imitima yacu, ko mu mutima wawe niba harimo imikuku n'utununga n'ibindi byose n'amabuye n'ibindi bibuza Nyagasani, kugira ngo ijambo rya Nyagasani rirumbuke mu murima wawe, mu mutima wawe. Ahera ko agenda akarere kose ka Yorodani yigisha ko abantu bagomba kwisubiraho, bakabatizwa kugira ngo bagirirwe imbabazi z'ibyaha byabo, uko byanditswe mu gitabo cy'ibyavuzwe na Izayi umuhanuzi, ngo ni ijwi ry'uvugira mu butayu aranguruye ati, nimutegure inzira ya Nyagasani, muringanize aho azanyura, kugira ngo Noheli niza azasange mumeze neza, mutarabangamiye ijwi rya Nyagasani muri mwe. Ariko ababwirwa ubu ni twebwe, ni wowe, ni njyewe, abica amatwi, abadashaka kumva. Imanga yose yuzuzwe, umusozi wose n'akanunga bisizwe, ahantu hagoramye hagororwe, n'inzira
y'urubuye zitungane, inzira z'urubuye zitungane, maze umuntu wese azabone umukiro uturutse ku Mana. Umuntu wese ntatahiraho, uwaje muri kiliziya, abatwumva kuri Radio Maria Rwanda, abatureba kuri Pacis TV, ndetse n'ab'ijuru nabo turi kumwe, ntihagire umuntu utahiraho. Niba uburiye mu ijambo ry'Imana birashoboka, kuko uwa urangaye uri ahandi, isomo rya mbere rikaba ryatambutse ntacyo wumvise, rya kabiri ntacyo wumvise, ivanjiri ntacyo wiyumviramo, inyigisho ntacyo wumva, ariko noneho no guhazwa ntutahiraho, no guhazwa ntuyimeze Kristo, no guhazwa ntugende udahuye na Kristo kandi waje, maze umuntu wese azabone umukiro uturutse ku Mana. Waje wazanye iki? Ibihe byishimo? Wazanye ikihe kibazo? Ayahe mizero? Ariko noneho uratahana iki? Kandi umenye ko ufite iyo nshingano, ko abantu bose bagomba kubona no kumenya no guhura n'umukiro uturutse ku Mana. Muhaguruke twamaze ukwemera kwacu. Ndemera kw'Imana rimwe, nibibona